pereza nyine nyinshyigike oya urumva ngo yayisenga ahungabana mu mutwe mu nkuru nagiye mbona urumva ngo bituma agaruka iwabo urumva kure kumva yamaze igihe baramuhagaritse FIFA n'itemeye nyine transfer ye kwikorwa handi mugihe yaburanaga nyine kugira ngo azatsinde ino match niko yagarutse iwabo kuyicara mu rugo nyine ntago yarafite transfer ayirangije ikibazo kimaze gukemuka ahita ajya muri Kalume urumva ubu rero arongeye kuransa kariyeri ngo yongere asubire ku rwego mpuzamahanga kuko Kalume yakinye mu kwezi kwa munani urumva kuri mwaka ushize 2023 akaba rero ari mbaki nyine barimo kugana nyine byira kubwiraga na APR Football Club nuko yabanje banema abaje be kubanza gushaka amakipe yandi yakwerekeza ariko mu gihe atarayabona niyo mpamvu ari kugana na APR nayo noneho rero hagataho Faustino gerageza ushake umusaruro wa AS Kalume yo y'umwaka ayirimo yabaye ya munane cyangwa ni ya munane cyangwa na ma chipe yaje muri turu ni nane yabaye ya munane chipe 18 kabisa oroya niyo ya mbere nyine urya yagiye mu gakipe katamusaba byinshi wenda ngo ni yigende ya ni chipe ya president federation niyo mpamvu yagiyemo kugira ngo bane wari waramurwanye kugira ngo icyo kibazo cye gikemuke. Oroya ngira ngo niwe wa perezida. Oroya n'undi mukire. Perezida wayo yavuyemo n'uzi ko yari umukoloneri ubu ngubu aho ubutegetsi butembagijwe na wese ajya ku ruhande. Aha, uyu ni umukinnyi nyamara ndakubwiza ukuri ntabwo wasinyira Lance usanzwe mutangaza. Ntabwo bishoboka. Niba wasinyira De Jure aho. Muri CSKA Sofia yaratwaye igikombe cy'isi cy'abatari imyaka 17 byose yarabikinye muri video nawe mbibona bakina na Guinea wabihaye ariko se mwene data adatereka hose arabuze gutereka ariko nta kipe amara mu mwaka mva ikipe yamazemo yaragiye kumaramo igihe niyo yanuza ya ya CSKA Sofia nuko byahise bazamo probleme nyine yo kutubahiriza amasezerano hagati yabo na Lance. Okay. Afite match eshatu za Europa League. Urumva? Muri CSKA Sofia. Afite match 20 za Ligue 1. Match eshanu za Coupe de France. Kuki baba batagaragara? Match enye za Ligue 2. Ibitego biragaragara ni bingahe hano lige baravuga ngo ni kimwe urumva muri ba muri dijo ariko muri dijo kariya stats kariyeri yiwe ko bagera na za Bulgaria na bitego byo bagaragaza Ligue 2 naho haraho bashyiraho igitego kimwe Coupe de France harakira umwana ariko urabona muri iyo kipe akiyibamo ariko rero ni babakiri bato babana bazamuka ariko ni mwiza nkuko ni nkuko reka mpite ntanga urugero we abantu bajye baraza kumubona afite vitesse afite dribble ni nkuko nuzagiye muri ikipe ni Nantes ni iyihe turuzi uyu nguyu Shafi Babika yagiye mu yihariye akina yabanje mu gihe muri kiyo ntiyatsinze igitego kimwe ari bunakira mu buri muri uza El Marsor harya oya harimo mu Bufaransa kandi yaragiye yaragarutse yavuye mu nuza muri Chypre ya mugane giye mu Faransa ubu afite igitego kimwe ariko n'umuntu wa winga beza arayikinira Babika nyine tukubanga nubwo yagira kimwe arayikinira ariko arayikinira ashobora kuza akaba mwiza ubwo abantu bari no kuri YouTube barebe n'ibyo yakoze yanayitse se nka Anthony afite bingahe muri shampiyona y'Ubwongereza ko mani yaguze kangahe bo yaje mu Rwanda ikiza ibintu bisanzwe igitego ushobora gutsinda igitego kimwe ku mugabane burayi wa Rwanda yo gukina muri shampiyona y'Ubufaransa ukaba waza ugatsinda 12 cyangwa ugatanga amapase bitewe n'ubumenyi waba ufite ayo ngo yo yaba umukinnyi ahubwo yarutsa n'uriya twazi nabaze mbona ngewe muri enugo kuri YouTube abantu bamubonye dribble akora ko mbona akanyanya agira mutangaza n'agakinnyi n'agakinnyi n'ikipe y'igihugu ya Guinea abahabaye babaguze ari babiri inkuru haba ari z'abana yazamukiye babaguze ari babiri rero wa mugani wawe baka uwo nguwe ni wa boda akanyura ku ruhande rumwe n'undi bya biryo baba babipfubuye sha Oye ziru zabari nzira cyane. Inare yarakaye. Yafunguro baba bari pfubuye rwose. Inare yarakaye inare. Ibyo byari byapfubye ariko baba bipfubuye. Yesu ko rero mutangaza Japeri ubwo iraganira nawe byihuse. Nimuragana nawe byihuse kugira ngo birangire tariki ya 20 niba bamenye hagati yiwe na cyangwa se bose bana baguze biko nabyo byanashoboka niba banakomeye banakomeye ku kigero tubifuzamo. Na mba wo tuvuga w'umunebwe niki yajya bimworohera kubona iyo mipiri sisi. Oya kuko we ubona rwose dribble
cyangwa se kwinjira muri sifase no kwihuta no gucenga yewe niyo nimero 10 bashobora gusanga babuze nk'umukino ugasanga ni wakina niyo atake ubwo mukanya ejo tuzabe tugarukaho uburyo system bashobora kuzakina ku munsi wejo sho usanga ya fitinga nayo paraporo y'ukuntu akina urumva ariko n'umukino nyine nawe utarasinya taragera ikigali nkubwire ngo yamaze kugera ikigali urumva ni bakubita babangura ahubwo ariko batangiye ibiganiro nawe urumva mu bo twaganira rwose aho muri amasuru se inkuru zanje rwose nuko bamwe bayobozi ba APR Football Club barimo bati you know we twamwongera muri squad zacu ariko ubwo bamufashe ntabwo bafata wa wundi nyine ubwo ashobora kuba wa munyanjira Godwin ashobora kuba babireka cyangwa se bakanabafata bose APR ze nuyise akaza bakarira bakarishifu ni yatungaga Didier Rogbo urumva yatungaga Didier Rogbo ushobora guca kuri karindwi ugasanga itunze yo na Dani wagaruka urumva ibyo rero kuri APR Football Club si ubwa mbere twaba tubibonye APR Football Club abenshi nagiye mbona ejo bayo benshi barandika ati se abo banyamahanga ndababwira se nijya itatunze abanyamahanga benshi baruta umubare bajya mu kibuga ariko rero nabyo ntabwo ari byiza ariko nyine bagiye babatunze ndetse bagiye babatunze ubu wakwiba nkavuga ngo niryaratibye ntese naho nida bibiri na ka byagiye bajya kuri politiki y'abanyarwanda igahita basanga nta kirimo bagahita baguza bangana bate rwose si cyo bazize ariko gatare kinga iki oya ndavuga muri za 2008 bazana ba baby na ba haruna ba baragiye muri APR Football Club bagira ndanda yari umunyezamu we w'umunyamahanga sibyo bagira uyu wakinaga muri Goma ya Boniface Olwechi urumva yari umunyamahanga bagira Sadio Bakari nuko yenda bari yagize umwene igihugu yari ko yakinaga umunyarwanda uwo na Sadio Bakari bagira Onyango Josho yari umunyamahanga icyo gihe ariko boroherezwaga nuko hari abakinnyi bazaga nk'uko ari ubikomojeho bagahita bahabwa ubwenge harimo nyine abo nkabambuye usimba avuga ngo bari abanyamahanga ariko ndakubwira nyine abanyamahanga bari bafite iyo gihe nakubwira bari bamaze kuba ari abanyezamu babiri nkubarira Mackenzie batatu urumva nkubarira Joshua Onyango bane urumva nkubarira Fuadi Ndayisenga batanu sibyo nkubarira witwa Lenga Bam umubyara wambuye utwite batandatu nkubarira witwa Masudi Kaka barindwi nkubarira witwa uramwataka waje agatsinda Lyon Sport igitego w'umukongomani waravuye mu ikipe za Jori Bokungu azamo sibyo subwo si umunani nkubarira nuza mbuye kabange twite kinaho umunyamahanga urabizi ariko se tubyishimire oya n'umunyaro nkwariya ngo hari witwaga Ibrahim umuswa w'umunya Eritrea witwa umutoza ari yarazanye Denefera urumva ayarimo hakaza abandi ba Cameroon Dogore yari yarazanye witwa Lenga abitwa Banuza ba Beringa hakaza Nyansa Antoine Jan hakaza witwa Chama Chamujano ubwo se bose ni baje bakaba abanyamahanga hafi 13 cyangwa 14 ariko bakinaga bangahe icyo gitego yishimirwe nyine oya niba murakubwiraga intego za APR ko yigiye mu banyamahanga sibyo ni benshi akenshi gura benshi tugiye kuri bavugaga ibyo basezeriye sibyo yagiraga mu izamu abanyarwanda babiri sibyo abanyamahanga igura benshi batagira umusaruro urumva ikagira abagore Johnson yari umunyamahanga rimwe yakinaga muri Axis ikagira David Alex wari umuswa wicaye urumva ikagira gatatu Abibu Kavuma ikagira hagati mu kibuga kabange twite waruhara aho ngaho hakaza Papifa hakaza Selemani hakaza Dani wagaruka na nuza nuko akinaga nk'umunyarwanda Didier Rogbo Serire hakaza bataka Lionel Sempre n'abanyamanye Brazil babiri Diogo na Douglas babaswa nyine ariko nyine ekipe zibura flop hari ekipe bura flop mu kibuga na za Manchester ziba zakoze scouting iteye itwoba zigira flop ntabwo byabura abantu baraflopinga nibyo nene oya ariko ha flopinga ariko icyo gihe hakinaga bangahe se batanu b'abanyamahanga flop ziteye ukwazo nyine ariko ntabwo zabura rero nidasi mu kibuga umukinnyi yari mwiza hantu akaba mubi none icyo gihe abantu no kuzana usanga mu bisi aba APR yazanye ntabwo bakinaga hantu no kuzana usanga batoraguye icyo gihe abantu ntibakurega yabatoraguye mbira abantu yatoraguye muri paruwasi noneho tubwire bari mu Brazil bari batoraguye muri paruwasi noneho mbira utakinaga nkande barakubaza batese nkaramutakiraga ikipe y'igihugu akinye kandi muri mu kwezi kwa mbere amezi icyenda nyine nuko yari ikibazo cy'imvune mu kinyi we sitani ntabwo yagira imvune se uwo muntu uramwihorera kandi si wamukije mu test medical ugasanga arakize reka nkubaze ntaba yarakize ko nk'uyu turi kuvuga tuti ni muzima ubu se Kazora yavunitse ijoro zingahe ntiyagarwa gakina nk'uyu yaje bigapfa kwavuga tutari kuri oya Kazora ntabwo yavunika kagarwa gakina uyu wayo n'ugu Rangers aje bigapfa wavuga uti rero uyu muntu mperuka kumubona hari imikino yavuba ahangaha ndi kumubona
hari cyo yafasha APR ariko nundi naho nyine muzana umutoza akagira ati ko ndi kubona fitness iri hasi nundi ubu umuntu naza akamara umwaka wose ada fitness irazamurwa nta kindi kimutoza bamuzanye bamuzaniye kuzamura fitness umutegeje imyaka 2 umwaka wose bamaze adakina urumva batakwiye ibyo nyine bibaho none se bamuzaniye umutoza bamuzaniye gukora iki gutegura abakinyi bakazamura fitness uri wa physique ashinzwe iki ashinzwe kuzamura fitness yo sanzu iri hasi ashinzwe kuzamura nuri hasi cyo bamuhembera ubundi ubundi ashinzwe gukinisha abakinyi oya umutoza wa fitness ashinzwe kuzamura fitness yabo umva se niba APR giye kwitabira sekafa nkuko nguko bakazana abatoza byanze bikunze bakabwira ko bifuza gutwara irushanwa baragendana n'ugenda usigara inyuma arasigara nyine kuko yifuzwa iki yifuzwa umutoza abakoraho zuko umutoza yita cyane kuri kuba umutoza azabanzamo muri ibyo bya yamaze nubivuga urabeshya abantu abakinyi bakina ganira n'abanyamupira umutoza arakubwira ngo ikosantire kuri aba nibo nyene oya reka tufate nk'uyu munsi cyangwa se nejo ubu ngubu umutoza wa APR wambwira ngo yikonsantire kubahe wa fiziki bari hasi bari hasi none se umutoza umutoza toza abakinnyi bose ashaka umutoza tumuhamagare umutoza toza abakinnyi bose yumva iyo uri marushanwa oya akoresha oya umutoza irashoboka none mubwire uretse gato mutaza umutoza w'abazamu yikonsantire ku muzamu wa mbere iyo iyo bavuye mu kibuga nyina toza urabesha abantu kumugaragaza nani sono umuzamu ukora igitandukanye umukinnyi uvuye mu kibuga akora imyitozo mike ibyo batanze mu kibuga usanga umutoza wa fizike yikosanza ku batari abakinnyi ntabwo ujya ubona na mace zirangiye aba fizike ari kwitegura umukino akirukana n'abatakitike barabajya kwiga takitike barabigishwa takitike n'abatoza bose bungirije ariko wa fizike aba ari mu kuzamura aba bandi batakinnye kugera kuri lisite 18 ba nyuma igihe cyose abatoza yageze ku 11 abigisha takitike niba apanga ko nta mutoza wa fizike abarwana no kuzamura abandi bari hasi uwo watekereje avunitse nyine uwo watekereje avunitse wawundi atari konsantire uwa fizike nta kintu yibandaho abakina ku wa gatatu no ku wa gatanu ntabwo ari abatoki abakina ngo bakore imyitozo abakina ku wa gatatu ngo bakore imyitozo usanga ari abakinnyi baza bagakora utwitozo twa dekarasaje gusa niba abandi rero uwa fizike kuki umutoza amusaba ariste akamenya ngo ni 26 26 kubategura ni wewe wanamagara n'umutoza arakubwira ati abakina make cyane bajya muri taktike cyane kurushako no kugira abakinyi no kugira no kugira itandukaniro mutangaza ni logique yoroshye umutoza mukuru yita ku bakinyi azakinisha uretse gato mbaze mere kuri icyo umutoza yita kuri icyo muri taktike muri taktike ariko fizike saba ni muri taktike wa fizike ajya muri taktike umutoza w'abazamu yita ku muzamu wa mbere abandi nabo guvusha inyito iyo amaze gukina akoresha ibice bitari mbuganye akoresha cyane aho amwigisha amantare cyane yita kuri aspe z'abakinyi zakina abo bandi kuko ibyo ngibyo ekipe yabizira wowe usavuye umutoza uhamagara avuye mu ndi batari kuri level cyangwa murusha cyane hari igihe umukinnyi utameze nk'uko nguko abo bantu mujyana mu ikipe ya kabiri iyo bavuga ati agiye gukora ikintu mu ikipe abone match abone match abone match bamujyana mu ikipe ya kabiri ngo abone match wa fizika gukoresha atanize kuzanakira ni na ukoresha ni wa kora ubwo ni na ukora ndese ekipe batoza 11 gusa ni na ukora umva ukuntu bari bari barya bench no bakora ati batoza 11 gusa abakinnyi ufite bose bakabaye bari ku rwego wa fizike ruri hejuru ariko iyo bageze muri kompetisiyo umutoza agendana n'abagenda ariko wa fizike n'abarimo wa fizike bari kuri wa bandi bari hasi ntibayitaho ekipe ntigira abasimbura iyo wenda iyo ni taktike bo bagera kujya kwiga taktike nubane niyo yo mutoza abanyezaho uzareba n'umunyetoza no muri eshifuma mutoza abagaridiye icyo twahurizaho agiye kubanza mu nayo kora nk'icyo mutoza icyo twahurizaho umutoza n'undi wa fizika bayifuza ko abakinnyi bose baba bameze neza ni nazo nshingano uri hasi nga muzamura kuri ku rwego muretse gato iyo mwegereje kompetisiyo kompetisiyo wa fizike ntaba ari mu bakompetisiyo wa fizike ajya kunywa abandi bari hasi iyo bageze muri kompetisiyo bareba uri kuri level ntabwo bashyira imbaraga kuri bamwe ngo abandi babaye icyiza rero ni dasi yakubwiye ikipe yakaguza umukinnyi ntabwo ibyo ni ibyawe umukinnyi mwiza uramugura ahubwo ukamushakira wa fizike umwitaho ese mutangaza ese muri afurika barabagira ba individu babo bategura ba fizike babo keretse niba burayi ntabwo bageranye muri afurika keretse niba bikorwa na APR yonyine ntabwo wakora umukinnyi wowe bakora mekubariye mubariye na adere nyakwigendera adere wagiye
iyo wajyaga muri tize za APR wasangaga abakinyi bavuye mu mvune nibo yitagaho nibo yarwa nibo azamura n'urwego rwa APR yose yihatira cyangwa se yifuza kugura umukinyi uri kuri top nyariko n'umukinyi wa penaga ari kuri top uyu top wakana n'ubwana ko bamamaga mu kibombe cy'Afrika cereka n'umbwira ko yagiye byibye uri kuri top n'uri cereka n'umbwira ko yabibetinze bakamamagara mu kibombe cy'u uri kuri top n'uri gukina none gukina nakubwiye ngo yagize ikibazo cy'umvune ibyo byawe byo bukibuga ikibuga nuvuga ngo abakinyi badakina bavunitse hari benshi hano bagurwa urumva baranavunitse tubishyigikira ariko baraza bakamuzamura akasubira kuri fondi kubera iki kandi ubukuna bwe ko yavaga mu biruka yarabyibushye Clement yararwaye yaramwirukana Clement yararwaye Clement None se hari uburwayi busaba kwivuza. Yaragwaye imbavu zirimo amazi. Numva butandukanye none n'imvura. Hari ikibi ikomeze we yari kumugura. Clement yatangiye kuri uwo rumeze rute. Nyuma y'amezi anga atatu nyerega gutuka kanya meza ate no. Ameza ate cyo nkubwira. Rwatubyaye. Nigeze kubagwa. Yagarutse kuri forum. Yataza kuba ari umukinnyi ukiri muto. Unasubiye ku mwanga bwo burayi. Oye ni kibazo nabwo. Nabwo mureka. Nabwo mukaraba. Urakaraba umukinnyi. Uretse gutangaza twumvikana. Oya. Uretse gutumvikana. Urashaka. Clement yaba ari muri reyo. APR kiragiye ari kumugura. Arwaye kuri. Umukinnyi ugakubera. Yaba arimo muri polisi. Bari kumugura ngo kubera ntabwo bareka ko baguze Saidi apena guze Saidi Saidi nako rero azwe muri polisi kandi apena guze Saidi oya kubera icyo ubeshya banzura ikeraho nambwira ku rugero Saidi uramuzi yaza ko ari umukinyi Saidi uramuzi banzura usubize se banzura umbwire ko Saidi umuzi yije y'imyaka ha Saidi uramuzi none se byo niba byarakozwe mu butiriganye byo nyine n'icyo kibazo cyawe kwece ushaka kuvuga ngo nangero zo mu Rwanda bamugura kandi byarabaye nakubwiza ukuri Clement yaza ko yera none se nakoje Saidi ko bamuguze aho savuga rwatu byagaruka muri Rayon Sports ko yamuguze cyari byiza se none se niyagarutse kuko mena ngo suye burayi yasuye burayi ntabwo ari gukeneye ese yagiye Rayon Sports mukeneye cyane niyo yahawe amafaranga agent niyo yahawe amafaranga aho ari gukina uri kuvuga ari ku rwego rwifuzwa n'umutoza w'ikipe y'igihugu ariko rero yari umuntu ibyo ni ibindi reka kubitubizana ibindi se bidahura bidahura urajana ko yemu bace Saidi ugahunga Saidi se Saidi sinzi nuko ne yabuze kereka mu kenya no mu ska none avamo yavuye muri police wazangara vuriye yavuye muri police yavuye muri police uwo Saidi simbizi niba byawe niba kubera icyo hakana ko Clement atagurwa niba ubujura bwarakozwe nta bujura ni ubwawe nuko simbusi ushije abantu n'ubu ngubu umukinnyi mwiza umukinnyi mwiza iyo mubonye uraza ukamutegura oya niba kindi ushinzwe bibaho nta kindi ushinzwe nta mugwa nta umukinnyi No ese umuguzi umukinnyi adakina ngo ikipe ishimishobora hari umuzima ntabwo bishoboka iyo umukinnyi agomba kuba yujuje ibintu bitandukanye fitness agomba kuba ifite agomba none se fitness medical yetse noneho iyo revo ya fitness abagenda banayizamu hari ugiye gushobora kuburiho umutoza ese ubundi bwo wabwirwa n'iki fitness medical yarayitsinze ubundi bwo wabwirwa n'iki ko yayitsinze wese na saperwe ibyuma byawe ntabwo bikora ama test medical wese bazanye igice babyishurira iki twebwe icyo tureba nuko oya banza ubigire babyishyurira cyane kuzana aba none se yarayiguze test medical yarayiguze n'umukozi w'ikipe umukozi uwe bashaka kumusinyisha test medical se bera kuri televiziyo ni kintu kibara yivu ngo abantu bose ngo yarivunitse yarivunitse mutangaza ambwira yarivunitse emeza yishinje umukinnyi wa pere yarivunitse umukinnyi yishinje umukinnyi uje kumugaragara ubwira ati bavande yishinje ko mwipfunyikiye kumugaragara umukinnyi wavunitse umukinnyi wavunitse Yako da test medical yasinye umukinnyi wakore wakoresha medical ugasanga abakinnyi bazagaragarira mu kibuga nk'uko umutoza umukinnyi akubwiye ngo ni umutoza avuga ngo fitness ye arimo arayizamura rekarwane nayo izamura aha tumurebe cyageze mu kibuga ariko nubwo ngo ni iki ukajya kugora ngo ushaka kubijyana mu byo ushaka siki kibuga umukinnyi arategurwa iyo umukinnyi avuye mu mvune afite igihe cyose babara ategurirwa wowe ubwawe uratubwira utaba abakinnyi wowe ugasaba abakinnyi ubimbwira ngiye bahese ubince manze ikindi gitondo wawe jese ngeze nyemanga utaba abakinnyi barakomeye cyane nje ngeze nkukema utaba abakinnyi ni bahese bavuge nyirabona cemanze ah mutangazaje umwana wa mama yes ariko abangabo tubwiye abanisa wagewe ndemera parikuru yabo kabisa ndavuga ni witwa Chidi Ebele Johnson uzi ko aba babiri bashobora bakaruta barindwi bose bagiye bagura ukabibona ari bo bafite umusaruro ubizute bitewe n'uko bo bagaragara nibuze icy'ingenzi baje bagatanga umusaruro se si inyungu za ekipe icyo nicyo natwe twese twifuza ramutse najaga gutanga nawe ramutse awutanze ntabwo twifuza ntawe utanga kandi atarawutanga none se yari yajya mu kibuga bamushyiramo yashyizemo ryari mace zingahe iminota ingahe iminota itanu warayibonye yagiye wayibonye ayijyamo ntabwo yagiyemo yagiye iminota ibiri
kubibarire cyane uri muyamyinshi iki ibiri ibiri umukima mushamura tibiri agashora umupira ahubwo reka uwo bazanyejo ahitanagamo nashaka njemo nashaka njemo nuko rero ariko umuntu aravuga ngo umuntu agiye kiva muri mumvune igihari ubwawe urabiyumva ko agomba gushakirwa fitness yakazamura urwego rwe ariko urashaka kumukerensa ashaka ajyemo wenda niyo mvune irimo niyo ngira gakonyo kuvuga cyagicegeri baguze reka banze ajye kuri fitness zisi niyo mvune irimo nyina agiyemo se agahita bayibonje akakandagira yatsinze test medical iyo mvune irimo test medical yarayitsinze ibyo ushaka kuvuga ko atayitsinze genda ushinje abo basirikare bayimukoresha cyangwa abandi bayimukoresheje wabwire ngo bamushyiremo kandi oya bamushyiremo siki ariko ejo ashobora gukina fitness no kuba afite imvune n'ibintu bitandukanye oya ni byiza ejo nibamushyiremo yigaragaze agaragaze niba mushyira mu kibuga ariko umutoza navuga ati nge ndi kubona adashoboye ariko se yarabikubwiye ndashaka kuzagishurungi ukagirwa mutunga interview kwa mubaza kubeye utamukisha nakubwira ko ari fitness uzasubiza ngo iki toza we yavuze fitness nicyo kintu gihari reka fitness za fe party none se nk'ubu oya nk'ubu ejo bundi match irangiye sibyo yaravuze ati abakinyi banjye basatira baca ku mpande sibyo batanze kurugero rwa 20%, sibyo? Atarimo individual mistakes muri defense. Ati defense yatanze 75%. Urumva? Ibyo yabivuze nyuma y'amacho ni kikwereka ko yapinze aba winga. Yego. Oya ubwo bamuforushije ngo ejo azabashyiremo. Ashyiramo bande? Mufatse cyemezo. Thierry Froges ni bamuzonza akajya. Thierry Froges wigeze bamuvugiramo. Bamushyiramo abashyiramo ati ngaho ndeka mbashyiremo babakinnyi banyu muhora. Ubwo kuri match ya kimwe cya kabiri akoze ikosa. Bamufurushije waruriyo. Waruriyo mufurushije. Abikoze atabishaka. Agatsindwa niwe babibaza n'ubundi. Gukinisha. Nkuko yari yabivuze ngo ngiye ngomba gukinisha abo mbona bashoboye kuko iki gikombe ndagishaka nahindura tactics. Reka turebe niba babakinnyi be noneho muvuga. Ahindura tactics uko bishaka. Ahindura tactics. Ahindura tactics ze wabivuga ngo iki nazihindura bakagira umusaruro reka nanjye si ndose ngiye nifuza ko batagira umusaruro nibitse utaje kutaba ari kareba ngicyo nshaka ndimo ndubaka iki ndimo ndubaka iki ikipe ikipe yagiye gutunga ibikombe ikipe yatangazaje n'ugahindura imvugo mama dusi waravuze ngo ni umwana ngo nakigeze ariko sengeze mvuga mu mvugo arise nuramagana sene namagaye ikipe yatanze miriyo arise nemugeze mvuga muri hano mukagamukanwa mama dusi ntabwo wavuze ngo ntakigenda nakubwiye ko ari umukinyi udafite kimezo kubangwa n'iki ni umwana ariko kimezo kuzagenda amenyera ngiye mwirukana njyewe ikipe yatanze miliyari na yatsinze miliyari mufuka wawe yavuye mu maro tatatu miliyari mufuka wawe yavuye mu ngombwa se kwivamo none se miliyari yavuye mu mufuka wawe ngombwa kwiva mu mufuka wanjye kugira ngo uvuge ko yavuyemo ni yavuye mu mufuka w'abanyarwanda wavuye amanyarwanda amafaranga yawe arimo ntacyo arimo abanyarwanda ni nde watanze amafaranga cya gushinja umuntu watanze amafaranga ye ajye kugufaza ayaba arimo murape arimo nyine murape arimo nyine nacyo vuya wanu kunda nani igihumbi rwayo gatuyive uri mwaka ndasora Usara wowe amafaranga yawe nta ya aperi ikoresha amafaranga aperi ikoresha nta amafaranga yawe yego ni byase nta amafaranga yawe nta amafaranga runaka nta yarimo harimo amafaranga yawe njyajya kurega rero jya mu nteko ishinga amategeko ubabwire ngo aperi akoresha amafaranga yawe yakoresha nabi genda we agenda ntufite umuntu hano ntabwo uri uvugizi wa rubanda we uvugizi wa rubanda uri umunyamakuru jyayo bakuramukije ibyo rwanda ajye kwivugira ibyo birakureba ariko ngeze yo ujye kwivugira wagiyeyo wahema kuvuga ibyo agenda oya banza intumwa za rubanda zatowe umukara akomeza uwita umukara intumwa za rubanda zatowe ikiyiko si igitiyora mutanga zagira cyaracyari ku rwego rwo hasi ntabwo rwo hasi ba Seydou Daouda ntacyo berekanye ahubwo byibuze uyu munsi apel irimo iragenda yumva ubutumwa yahawe iragura abakinnyi bavuye byibuze aba babiri bafite urugendo rugaragaraho banyuze ntibizakuraho ko ntituzarekera kuvuga ko Ramte Apel yibeshye yibeshye gute se yari yajya mu kibuga yakigiye amatwi ariko se imyotsi ntiyasubize nawe kuki atakijyamo mutoza avuze ngo iki mutoza niwo mutoza ari hasi none se yavuze ko fitness ye ntabwo irajya ku rwego rw'isi ari hasi ari hasi ku mwowe urashaka umwowe utwara mu kibuga oya urashaka umwowe utwara mu kibuga mutangaza umwowe wawe urashaka umushyira mu kibuga abanza umushyiremo niba none umwowe wawe ushaka mu kibuga ajya mufana umunwa wanjye ahubwo urashaka ko bamwirukana mwirukana saba andikira umwe mu baperi ntabwo uri kure andika ibaruwa ushimure uvuga ngo aperi turagusaba ko wirukana amuti gutongana kwawe gutongana niki no kuba ari bana kuramukije ntabwo uri butumera utagira ubushobozi bwo kujya mu kibuga ku munsi w'ejo ngo akine neza ejo niriwe ntabwo twari kumwe ubushobozi bw'amukira mu kibuga wumvise imvuga za nyenge ejo bashaka kubanzamo ejo bashobora kubanza bazabanzamo se areka bari kumutsindira match yego da sawa